Hello, hello, my people! Uyu munsi tugiye kuganira ku buzima bwa Anitha Pendo, umushyushyarugamba, akaba umudije ndetse n'umunyamakuru, rimwe na rimwe ujya ubivanga n'umuziki. Njye nk'uko mumenyereye ndi James Kabandana, ikiganiro ni one of the known mu buryo buriya. Clear version. Anitha Pendo ni muntu ki? Watwaye igihembo cy'umunyamakuru mwiza muri Afurika. Umunyamakuru kazi mwiza kabisa, Anitha Pendo. Anitha Pendo rero hano bigaragara ko ari umwana w'imfura mu bana barindwi, aho yavukiye mu bitaro bya Marago, aho ngaho ni I Kampala, ku babyeyi b'Abanyarwanda. Anitha Pendo buriya ni nayo mpamvu rimwe na rimwe muzajya mwumva iyo ari kuvuga Ikinyarwanda, rimwe na rimwe hari inyajwi cyangwa se hari ibintu nyine atajya avuga neza cyane nk'uko wabivuga uri nk'umunyarwanda nyine watangiye yiga Ikinyarwanda mu bwana bwe. Uyu muryango rero waje kugaruka hafi n'u Rwanda, uri kumva bavuye Kampala bagaruka hafi y'u Rwanda, batura ahantu hitwa Intungamo hafi n'u Rwanda n'ubundi hari hafi n'umupaka wa Gatuna. Anitha Pendo n'umuryango we bagarutse mu Rwanda mu kwa cumi mu mwaka w'1994. Icyo gihe Anitha Pendo yari umwana w'imyaka 8 gusa. Baje gutura ahantu hitwa Igahini muri Kayonza, ari naho yahise atangirira amashuri ye abanza. Anitha Pendo yari kuganira n'abantu, umva ko yari kubasangiza amateka y'ubwana bwe, aba ari kuvugamo cyane ahantu hitwa Igahini, naho rero yakuriye. Mu bwana bwe yize secondaire Igahini, yiga n'ahandi hitwa Kagitumba ndetse no kuri Adecom. Kaminuza yaje kwiga muri Mount Kigali, aho yakomeje n'ubundi mu by'itangazamakuru. Mu buzima butigeze bumworohera habe namba, Anitha Pendo yaje kubura papa we akiri muto, dore ko yabuze umubyeyi w'ingirakamaro. Papa wari umwarimu, yari umwarimu, ari naho buriya mukunda kubona Anitha Pendo yakomoye discipline cyane, kuko yari umwana wo kwa mwarimu, yagombaga kuba umwana w'intangarugero. Yakuze ari umwana ukunda gukubagana cyane, ariko ku rundi ruhande yitonda, kuko buriya ngo Anitha Pendo umwanya we munini akunda kumara yiga ibintu bishyashya, ni nayo mpamvu nyine ubona akora ubudije, agakora ubuMC, ubwo ni umushyushyarugamba, burazi no kubyina, azi ni umunyamakuru, afite nyine n'akazi, akanabivanga no kwiga ndetse n'inshingano zindi zo kuba umubyeyi. Nikumva Anitha Pendo rero ni umuntu ushobora kuba yakora ibintu byinshi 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 cyane. Mu kiganiro yagiranye rero n'igihe, igihe kuraca mugiye kuri YouTube murakibona, Anitha Pendo yakuze ari umwana ukunda gukina cyane, aho yasimbukaga muri metero eshatu, agasimbuka imirambararo, aho yakinaga vole, urango ni n'umunyezamu ukomeye cyane. Anitha Pendo akiga mu mashuri abanza ngo yari umunyezamu ukomeye cyane, agakina basket, akabyina dance traditionnel na dance modern, aho ngaho akaba n'umutoza, ndetse akaba yarakoraga n'ibindi bintu byinshi nyine bigiye bitandukanye. Gusa muri we ngo ntabwo yajyaga agira akantu ko kuba yakiyumvamo umuyobozi. Muri iki kiganiro avuga ko nta n'ahantu yigize anakoranya n'abanyeshuri na bangahe ngo abe yabayobora agira ikintu ababwira, byibuze no kuba yabasuhuza ngo mwaramutse. Tuvuye rero ku buzima bw'intebe y'ishuri, Anitha amaze kurangiza secondaire,
yavuye I Gahini yerekeza I Kigali gushaka ubuzima akiri n'umwana muto cyane. Ubuzima butari bumworoheye Anitha Pendo ngo yaje kugira abantu bacuruzaga ibintu ku gikamyo. Abantu bacuruzaga ibintu ku gikamyo ngo kwa kundi ugenda ahantu mu gasoko runaka nko mu cyaro ugasanga hari igikamyo cyazanye amaproduwi runaka, hari abantu bari kubyina, hariyo abandi bari guseriva nyine izo produwi. Anitha Pendo yatangiye ari umwe mu bantu bafite bakora akazi ko guseriva, batwara igikarito bagakomanga ku iduka bakavuga tuti dufite produwi n'iyi mwayiturangurira. Yego, mu buryo butamworoheye umuntu wari umushyushyarugamba wabo w'umukobwa yaje gusezera akazi. Ariko tutarava aho ngaho, Anitha Pendo ngo yahembwaga amafaranga 1,000 ku munsi. Nshuti yanjye, akazi kabi gashobora kuguhesha keza. Anitha Pendo rero yaje kuvuga, baje gushaka umuntu ushobora gusimbura uwo mukobwa, baramubura Anitha kubera kwa kwitinyuka no kwigirira icyizere. Aravuga ati, nshobora kuba nagakora. Ngo ku munsi wa mbere yaragakoze, ngo ariko umu DJ uwo kuri iyo kamyo atayarakaye, ngo yari umugande. Ngo ashobora kuba yaranahuzaga na Anitha mu kuganira, kubera ko nk'uko twabibonye n'ubundi Anitha Pendo yavukiye mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda. Ubwo rero Anitha yaje gutango yababaye, yumva ibyo bintu by'ubushyushyarugamba rwose atazanabikomeza. Aganiriza inshuti irambwira ati, biriya bintu si ibintu byanjye. Anitha arangije aravuga ati, ntabwo nasubira ku ikarito. Yaje gushaka wa mu DJ aramubaza ati, ni gute nshobora kuba nakusura noneho nkakora ibintu bizima? Mu DJ agenda amuha tips zigiye zitandukanye z'uburyo ashobora kuba yavamo umushyushyarugamba mwiza. Akajya amubwira ati, hakurikiyeho iki, tugiye gukora iki n'iki. Anitha ngo akabyorganiza neza, biza kurangira rero yisanze n'ubundi yabaye umushyushyarugamba ku ikamyo, ndetse aza no kuba yakemeza wa mu DJ. Mu DJ arabikunda, aramubwira ati, kabisa noneho ubu ngubu akazi twagakora urashoboye. Ibyo byose ariko muri iyo struggle, muri uko kwanga kwicara n'ubundi, byose byaturukaga ko Anitha Pendo atari muri comfort zone. Ni ukuvuga ngo yagombaga gushaka uko abo barumuna be babaho, uko abavandimwe be bose babaho, kubera ko umubyeyi wari ufite inshingano zo kubitaho we yari yaritaye. Anitha rero nk'umwana mukuru yagombaga gufata izo nshingano. Anitha Pendo yaje gukomeza agira amahirwe, haza PGSS, ni ukuvuga Primus Guma Guma Superstar. Agize amahirwe abonamo ikiraka aba umushyushyarugamba. Ni umwe mu bantu banditse izina hariya ahantu, ngenda mwibuka umunsi umwe hari ahantu nigize kujya muri Primus Guma Guma Superstar ndi umwana muto, nibwo natashye namenye Anitha Pendo. Yari umukozi icyo gihe yari ari kumwe na MC Tino wanabivangaga n'umuziki mu itsinda rya TBB. Anitha iki gihe yaje no kwisanga mu itangazamakuru nabwo mu buryo bumutunguye cyane, aho yagiye gusura n'ubundi Tino basa n'abakorana ikiganiro tayari. Tino arambwira ati, wavamo umunyamakuru. Anitha bikomeza atyo. Anitha Pendo mu buzima bundi yaje gukundana n'umugabo witwa Nizeyimana Alphonse, wamenyekanye cyane nka Ndanda mu izamu, aho yafatiraga ikipe ya Rayon Sport ndetse na AS Kigali. Ni umunyezamu nawe twavuga yuko yari umunyabigwi. Baje gukundanaho ndetse birangira banabanye, babyarana abana babiri harimo Tirani ndetse n'undi mwana wabo muto witwa Ryan. Ntago ibyabo by'urukundo byakomeje kuba byaba byiza ngo bibahire, uyu munsi baratandukanye, buri umwe akomeza ubuzima bwe.
Ndanda yaje gushakana n'undi mukobwa ndetse bigeze ngo gukundanaho kera mu bwana bwabo. Ariko rekaho ngaho tuhave tuze gukomeza ku mubyeyi w'umukozi umukobwa wirwanyeho. Anitha Pendo we yaje gusigarana abana be kugira ngo mujye mubona abapostinga kenshi na kenshi ku mbuga ze. Arimo nka social media ya ubwo ndi kuvuga kuri IG niho akenshi na kenshi akunda gupostinga abana be. Abangaba Tirani na Ryan, aho Tirani rwose ubu ngubu ari n'umukinnyi ukomeye cyane uri mu academy, ngira ngo mu minsi ishize mwamubonye ari gutwika yabaye mu diaspora kandi atarenze igihugu kuko icyo gihe yari yagenze mu ndege. Anitha Pendo n'undi mustari wese yaje kuvugwaho ibihuha cyane cyane ubwo yari muri Primus Guma Guma Superstar, aho baje no kumwandikaho ngo agiye gukora ubukwe na Senderi. Iyi ni inkuru yaje no kunyomoza mu minsi mike ishize rwose muri mwaka 2024. Aravuga ati ubwo ni hari havutse n'ubundi saga z'abanyamakuru bamwe na bamwe kuri YouTube bavuga ukuntu rimwe na rimwe bajya bavugwaho ibihuha. Yaje kuvugwana kandi na Nizoka Boss ndetse n'undi mugabo witwa Bakti ndetse na David producer, ariko muri rusange nta makuru ahagije dufite kuri ibingibi niba koko byarukuri. Anitha Pendo rero mu mwaka w'2013 ni umwaka wamubereye ihurizo cyane, ni umwaka washize adakora nta kintu na kimwe akora ku bintu bya showbiz cyangwa ibindi byo kuba umushyushya rugamba cyangwa se no kuba yakora n'ahandi hantu. Umwaka yaje kwihebamo cyane ndetse yumva ari down, aho atatinye kubwira uyu munyamakuru Emmy wo ku gihe ko yumvaga ibintu byose yabivamo, hanyuma yakibonera n'agashoro akaba yajya ku muhanda agacuruza inyanya, amashu n'ibindi bigiye bitandukanye, dore ko yari amaze kwiheba cyane. Yaje kugira amahirwe aza kubona Radio Magic FM yo kuri RBA, aza kuzaho abona akazi nyamuna Imana iratabara. Anitha Pendo twongera kumubona mu kibuga gutyo, agaruka kandi ari mu ishusho nshya, aho yaje no gukorana kuri RTV n'ubundi akorana n'abantu batandukanye bagiye babana nka ba DJ Bisoso. DJ Bisoso niyo nawe babaga bari kumwe muri Primus Guma Guma. Anitha Pendo yaje gukora kuri Rwanda TV nko mu kiganiro Moto Moto, aho yabaga ari kwibyinira ndetse n'ikindi kitwa Friday Fright yahuriragamo na Gitego n'ubundi n'uyu mugabo DJ Bisoso. Ni ibiganiro byinshi. Anitha ni umwakteri mu ndirimbo, muzi indirimbo ya Social Mura bita Yayobye. Ni indirimbo Anitha yaje kwaktingamo. Anitha Pendo akaba akina n'amafilme, hari filme yigize gusohorwa na Rocky ariko abantu benshi sinzi ko bayirebye kuko iba kuri kugasobanuye n'urubuga rwa Rocky Entertainment muri rusange nka company. Aho kuyireba n'ubundi byagusaba kubanza ukishyura abonement. Anitha Pendo nyuma y'imyaka 10 yaje gusezera ikinyamakuru yakoreraga aricyo Magic FM ndetse na RBA muri rusange, asigamo marira umugabo witwa Japhet Mazimpaka amenyereye cyane nk'umukomedie ndetse n'abandi bakozi batandukanye. Iyi RBA nanone ikaza gusezerwaho n'undi mugabo witwa Gerard Mbabazi, byabaye uruhurirane. Anitha we yaje gukomereza kuri Kiss FM, aho asigaye akorana na Rusine Patrick ndetse yanakoranyeho na Andy Bumuntu igihe kitageze ndakeka ari nk'icyumweru kimwe. Andy Bumuntu nawe aza gusezera ni nyuma gato y'uko undi
umunyamakuru umenyerewe nanone mu kiganiro The Kiss Breakfast witwa Sandrine Sheja yaramaze guhindurirwa inshingano akajya kuri RBA nk'umuyobozi mukuru wungirije. Anitha Pendo rero ubu ngubu tuzajya tumwumva cyangwa se tugiye gukomeza kujya tumwumva kuri Kiss FM. Wakoze cyane rero kubana natwe, niba utarakora subscribe wibuke ukande subscribe, wibuke no gukanda ku nzogera rwose tujye tubana umunsi ku wundi. Njye nk'uko menyereye ndi James Kabandana, Imana ikomeze ibarinde. Ciao ciao.